Ndabasuhuje mwese abadukurikiye kuri uyu muyoboro wacu, izera ko mumeze neza. Kuri uyu wa kane ku isaha y'isaa 3 za mu gitondo habaye impanuka ikomeye cyane. Iyi mpanuka yabereye mu murenge wa Rubengera, akarere ka Karongi. Akaba ari impanuka yatewe na kwasiteri ebyiri, imwe yamanukaga indi izamuka, zaje kugongana mu buryo butunguranye. Byashoboka ko byatewe n'uburangare cyangwa umuvuduko. Turaza gukomeza gukurikirana amakuru tuze kumenya impamvu yateye impanuka. Gusa ku bw'amahirwe nta muntu waguye muri iyi mpanuka, ariko abagera mu 10 bakomeretse. Inzego z'ubuyobozi zitandukanye, abaganga ndetse n'inzego z'umutekano baje kuhagoboka, baza gutabara abantu babajyana kwa muganga. Muri iyi minsi rero polisi irakangurira abashoferi bose kwirinda mu muhanda, bakigengesera, bakirinda gutwara batwaye ibisindisha, bakirinda umuvuduko mwinshi, bakirinda uburangare, kuvugira ku matelefone, kuko ni bimwe mu bintu bishyira ubuzima bw'abo batwaye mu kaga. Aya makuru rero muraza kuyasanga ku Gihe ndetse no ku bindi binyamakuru bitandukanye, naho muraza kubihasanga. Ni impanuka ikomeye cyane rwose, ariko Imana ishimwe ko yaje gukinga akaboko ntihagire abantu bagwa muri iyi mpanuka. Mukomeze gusenga, dusabire abantu bagira ibibazo muri iyi mpanuka, turebe ko nibura Imana yabatabara ntihagire ubura ubuzima bwe. Ntabwo biba byoroshe byo mu muhanda. Buriya iyo ufashe urugendo uhagurutse ugenda wiyambaje Imana, mugera mu modoka usengere shoferi n'abagenzi muri kumwe, kuko ntawamenya ibyo mu muhanda. Ariko turashimira leta y'igihugu cyacu kuko iba iri maso, irinze umutekano, icekinga ibinyabiziga ko byujuje ubuziranenge, kugira ngo bakumire impanuka zitandukanye zishobora guterwa n'ibibazo by'imodoka ubwabyo, cyangwa se ibibazo bishobora guterwa n'uburangare bw'umushoferi. Turakomeza kubakurikiranira iyi nkuru. Hagize izindi mpinduka zabaho cyangwa se hakabaho kwiyongera kw'ababa baguye muri izi mpanuka, cyangwa se ko baba bakomerekeye muri iyi mpanuka, cyangwa se hakagiramo wenda n'uza kuyigwamo, turaza kugenda tubakodetinga tubamenyesha. Gusa icyo twifuza ni uko abagiriyemo ibibazo bakira vuba bagakomeza ubuzima busanzwe, kuko ni abana b'Abanyarwanda, ni amaboko y'igihugu. Imana idufashe rero nibura turebe ko baza kuhava abaganga bagasanasana, tukareba nibura ko baza kugaruka mu buzima busanzwe bagakomeza imirimo yabo. Ubwo rero Imana ishimwe ko yahabaye. Twizeye ko irakomeza kubaba hafi bakava mu bitaro amahoro. Murakoze cyane rero, muze kugubwa neza. Hano niba utarakora subscribe, wibuka gukora subscribe kugira ngo amakuru yacu ajya kugeraho 5 kuri 5. Murakoze cyane, mukomeze mugubwe neza.